ganiriza mbere yuko bahura n'ikipe ya Gorilla muri weekend sane zitarashyiraho n'umutoza mukuru. Istade wandika president yitwa Shimwa Paul, yitwa Shimwa Paul warakoze stadium byari byishimo bidasanzwe ubwo imbaga y'abatuye akarere ka Nyagatare gatuwe n'abarenga 1600 boroye inka zirenga 1000 bataga stade biherewe n'umukuru w'igihugu nyakwa Paul Kagame. Je umaze iminsi muri kino gihugu sitade zarebyiri mu gihugu yari stade amahoro na stade Nyamirambo zonyine, ariko biradushimisha bikomeye kubona buri karere kose gafite stade nk'iyingiyi. Umwe ariko yacu stade navuga ngo ni ihuriro ry'abantu ihuza abantu nibere nk'ibyabaye abantu bakagira aho abahurira babonye n'abayobozi bacu b'intara n'umuyobozi w'intara ko hari n'abandi bayobozi bose n'abaturage bose bari bahari kubera sitade kubera ko dufiteho duhuriye. Niba nk'abantu bangana gutyo baragera mu 2015 uyu mujyi wa Nyagatare biragaragara ko ari buteze imbere baragenda bagura ibintu ibyo kurya ibyo kunywa urabona hano hari murikagurisha ibintu byose bikorwa n'abantu. Uyu munsi ni munsi w'ibyishimo ni umunsi w'umunezero ni umunsi utigeze ubaho muri Nyagatare ni umunsi Imana yateguye Nyagatare inyabihanga igorogota imamo y'Imana. Iyi stade ikoreshwa na Sanlam FC ku mikino yakiriye ndetse n'izindi gahunda za leta. Amata yabyaraga amavuta Sanlam yari ivuye mu mibyuko iyo mu cyiciro cya kabiri cya za rugende izamukana ingamba nshya n'uwari umutoza wayo icyo gihe bwana Seninga inosa wigaruraga imitima ya benshi icyo gihe. Umutoza wanjye ubu ni Sherimwa turishimye twari mu manegeka tuvuye ni bebi rwose urukundo rwa Seninga na Sanrise rwatangiye gukura rushonga nk'isabune atangira gusabirwa kugenda zirangi umuntu akahera iminsi 3-4 none n'imikino 3 ubwo zubwo ubwo abakinnyi none n'abantu ya staff zubwo abamaze ibyirize nyi bavuye batuvire muri iko. Seninga yaje kuhava icyo gihe president wa Sanrise se Kodari Hirare avuga ko ikipe itazongera guhora muri namanutse nazamutse. Ingamba ni ugushimisha abafana ba Sanrise tufite icyizere ko bazishima bitari bya bintu byagiye bicikagurika umunsi bishimye ejo bababaye cyane ariko ndi mfite icyizere nkurikije komiti ishinzwe tekinike. Uyu mwaka ujya gutangira ekipi yatozwaga na Hassan Muhire wari uvuye kunenga imitoreze ya Ten Hag na Arteta kuri mikoro za Bian BFM araza aratoza hadaciye kabiri atangira ibi nk'abataka mfite buriya football muvuga ni imwe na football nyayo n'ibindi so nuvuga ngo abataka bahari ntago bakoresponda n'ibintu ushaka gukina ubwo ndagerageza wenda ni adjusting ku mikinire yawe n'ikirikari cy'umwiye kuko ngiye nyene typical sent nuze center forward numero 9 ushobora gukina sous forme ya pivot fixation nawe mfite mu ikipe buriya ya face usubiye no mu mavideo y'ibitego 14 yatsinze nta gitego cyo muri box kirimo buriya aradekorosha agakavinga agatsinda bira bitego bye nyuma ya box nuko gorisha ukurikije ibitego bye nawe nuko nkuko ni ibitego bye nyuma ya box babua atsinda ku madezembaro bya bitego bigarutse wabo nta muri abo bose ko ari batatu nubwo buri wese afite ibitego ariko nta numwe ukina typical number 9 so rero ngiye kuko nyina je ya possession ntago njugunya imipira igwa mu mugongo wa defenseur birakomeza biranga umupira uramwanariza usanga kwiye kugaruka kuri mikoro gusesengura baramushimira. Ikibazo cyanjye muri Sunrise ntago cyari resulta ko champion yari kiri mbisi n'amakipe yari akegeranye nubwo twari ku mwanya wa nyuma ariko determination yarashobokaga cyane gutsinda match imwe ebyiri pa ugatumbagira kuri table. Nge nabwiraga nti izi match ni ntabona mali 7-9 nge ubwanye nzijyana ne natanze commitment ariko baravuga bati oya. Sanlam FC ubwo yari imaze kwegurirwa uturere tubiri Nyagatare na Gatsibo haje gufatwa umwanzuro wo kuzana umutoza uturutse hanze y'igihugu. Mayanja araza mu minsi ya mbere abakinnyi bamu kwezi kwa buki we abayobozi bemeza ko ariwe mutoza ikipe igize w'umuhanga ngo ni mwiza cyane n'umutakticien ngo aratoza neza baramutaka baramutomora. Muri icyo gihe Mayanja n'abakomisiyoneri be batangira kuvuga ko hari andi makipe amushaka ndetse ko ngo agiye kugenda byandikwa no mu binyamakuru by'iwabo mu Bugande nabino batangira kubyamamaza
abayobozi ba Sanarese bagira ikikango baramwegera bamuha amasezerano maze nawe sugusa nk'uyikorera arayagorora ayo masezerano we ahabwa imbaraga nyuma yaho atangira gushwana n'abakinnyi bakuru akinisha abana arenzo no gutanga ikiruhuko ngo kidafite impamvu ku mutoza umwe mu bamwungirije witwa Evariste ibintu birakomera mu mikino 9 ya shampiyona yaherukaga yari yaranganyijemo umukino umwe gusa Rudori atsindwa 8 kumwirukana byaragoranye kubera amasezerano yari afite bagirana ibiganiro aramutswa gafaranga kwirukanwa kwe bibatizwa ko yagiye iwabo kubera impamvu z'umuryango ubwo nakoraga iyi nkuru amakuru atari yemezwa neza yavugaga ko Seninga inosa yagarutse Nyagatare kuza gutoza ikipe ya Sanarese mu mikino 3 isigaye nk'umwe mu bayizi kandi nk'umwe mu bazi by'inaha iwacu uko bitegurwa hanze y'ikibuga ekipe ya Sanarese ihabwa ingengo y'imari n'uturere turi kwa Nyagatare na Gatsibo iri hagati ya miliyoni 250 ndetse na miliyoni 300 buri mwaka ni ikipe yageze Nyagatare muri 2013 ivuye i Rwamagana kugeza uwo amakipe yose y'Iburasirazuba uko arane n'aya mbere duhereye inyuma nitwa David Maurice Kanyihara icyo dushaka ni uko abantu b'Inyagatare nk'unka ingoroma yiza B&B Kigali FM Inyagatare Aho turazira bibabigi ya muri Inyagatare n'ose n'izambere n'izambere urereye inyuma Sunrise aravuze ngo n'izambere akrobota aramuseka ati we yawereye inyuma Muri sore ni mugenzi wacu Inyagatare ngo bazanye witwa Seninga inosa umenyereye ibyawe wacu Inyagatare nuko gutegura hanze ikibuga bimera Sei uruwe narajibije rwose kuri uwa gatano Seninga byamaze ko fico se Clary Seninga ni uza gutoza imikino ya isigaye yego itatu kandi bari baramusezereye unyiranwa nawe imbere baramusezereye uko muhira za soro yego basi we kubaza Seninga wabo bazanye Seninga amezi abaye Portugal style ndamwemera cyane Portugal style rubuno wacu yewe aba ameniangusha Portugal style Portugal style bwo style akina mu kino ameze nka kombore kombore yo bazana kuzamura ama equipe agiye gukoroka arare yitwe cyakirere mama n'umutozi aramba bashe sene kubera iki ngo yakora birabintu ibi sunrise ibiryo uburyo yayivuyemo iraje ama imikino itatu isigaye ayifitiye urukundo natsindagurira sibyo akajya gutsinda amagaje dufite icyahatanira sibyo match ya nyuma zahura na Marine nabonye namakuru avuga yuko umwaka utanga agomba gutoza Marine inde Seninga sibyo projet ya Marine buriya ive ayivamora akaza ngo mu bato oya sinumvise ko bamakuje nibivuga ko ive ashobora kuza muri national bihoraho mbihoraho rega mbabwiza ukuri icyo gihe nuwabitekereza gutyo ntaga batekereje nabi kuba abantu wabaha amasezerano ahoraho ariko ntago yiva ari umuntu utegereza ameza ne ngagi gutora imyitozo ategereza abakinnyi ameza ne cyangwa arasamblement equipe nationale gatatu mu mwaka kuko yive mu myaka yose amaze muri Marine ndakubwiza ukuri kagaburiye igihugu mu buryo bumwe n'ubundi ari giya shifting a David ari giya shifting akavuga ati wendi giye maze muri club football ariko kuba focusing kuri national I doubt anyway katubirebe reka dutegereze turebe ubwo rero nibyo ngibyo kuri uyu mugabo na Sunrise yabo Sunrise ifite akazi gakomeye nayo ntago ikemerewe guta amanota ifite gorira gorira nta kintu kinini iri guhatanira ariko iyo na gorira habamo amahari Sunrise ibiri mu biganza byayo itsinze imikino ya itatu isigaranye yaguma mu cyiciro cy'ambere ntawe isaba kuvuga ngo ntsindire uyu yabigize 33 na 3 yabigize 33 na 5 itsinze imikino isigaye kuko ni 9 kongera kuri 26 26 yabigize 33 na 5 yaguma mu cyiciro cy'ambere itsinze imikino yayo mu gihe rero yatsindwa byaba byiha amahirwe ikipe ya Bugesera n'ikipe ya Etoile ko wenda iyakwitwara neza yicaho kandi handi hantu mbonera ko Sunrise ifite amahirwe kuri hano makipe birayikurikiye izi kipe zifitanye umukino ubwazo ku munsi wa nyuma nubwo ngo imwe muri zo izata amanota yego atatu ntago yabara ntago imwe muri zo ntago atatu yabara cyangwa nizireba nabi zombi zitabire
Yego. Eh, urumva rero ko kuri yo ku ikipe ya Sunrise. Ariko koroha kuri match ya nyuma. Nkubu nkabugese yagiye gukina Etoile yaramaze gukoroka. Mu cyiciro cya kabiri. Nibaza ko bugese ravyorohera cyane koronka amanota. Etoile ino weekend irakina nde? Undebere murono birakira Marine nirangiza weekend itaha isure polisi nirangiza isoze championa yakira Bugesera eh mu gihe Bugesera twababwiye ko isigaranye polisi Muhazi United na Etoile de l'Est urumva yuko kuri Sunrise ifite gorilla isa nk'iyarokotse mu byukuri ifite amagaje amazi igihe kinini ari mu cyiciro cy'ambere ifite n'umuntu wa nyuma Marine na isa nkaho yamaze kuguma mu cyiciro cy'ambere byibuze bavuga nk'inzira yabo kuri papuro iroroshye yo kuko birirateguye eh byibuze kuri papuro rwa iroroshye no hanze y'ikibuga wenda nabona uhera uganira ariko nta garantie hari je mbona match ziza kudetermina ibyo bintu byose ni match zozo izi weekend kuko gorilla ni yatsinda Sunrise Bugesera igatsinda police ibintu ziba bitanga azoba hariho ibintu byinshi bihindutse muri classement Aramakuru la Vinyaga taravuga ko amezi yarabaye abiri. Ikipe ya Sunrise abakinyi batabona no rupfumuye. Uburo yabonetse. Mu kwitegura yego, mu kwitegura umukino afitanye na Gorilla. Bivugwa ko team manager n'umunyamabanga bishatse ibihumbi 100. Aravuga ati mugende muyahige tubaye ibihumbi 100. Ibihumbi 100. Yego. Kuri buri mukino. Yego. Okay. Team manager nade. Nice. Nibo bashatse byo 100? Yego. President. Nibindi bindi. Eh. Ze kubaza muri SNS. Nibyo rero ikipe ya karere ka Nyagatare na karere ka Gatsibo ya Sunrise kaba rero itorohewe nayo kurundi ruhande hamwe